Bruce Melody nawe akwiye gufungwa. Umuntu utakiri muwe bro, ukuri guhari nuko ari we muntu wafungishije Pirate. Pirate yaramushyigikiye kuva muri New Year's Grove amukura mu menyo ya The Ben, ariko amwituye kumufungisha kubera iki? Kuki muri abahemu bro? Mbabarira wumve ikintu Pirate yazize, wumve video yakoze n'ibintu yavugaga, wumve ko n'urwenya bro. Bruce Melody ra modoka yo yita Barabas. Urangira ntago ari Barabas ngo na ambulance bahinduriye ibara. Kabane ko kumuhanzi nkunda nihebe yagenda mu mbangukira gutabara mu. Pirate yarengereye yinjira imistari itagakwiye kwinjirwa. Ariko ikintu kimwe, niba yarengeye nibwo buzima bw'abastari bisanzwe bibaho turabizi. Urya imihanda bakakuvuga nabi, ibyo ni ibintu bimenyerewe. Ni gute ufungishije Pirate kandi we nubwo yakuvuze nabi yaragushyigikiye, ubu noneho kumufungishije The Ben ibintu azagukorera? Ngewe ndi kuvuga hose Pirate ndamugaye, ibintu yakoze ntibikwiye. Ikindi ikintu undi muntu ndi kugaya, Bruce Melody si ikintu yakabaye yazijije Pirate, kuko mu yindi show ikurikira ibintu The Ben azamukorera sinzi uko azabigenza. None se azafanwa nande? Pirate niwe wazanaga abafana, ntamufunguze areka kwigira isongi. Ibyo bintu byihorere. Bruce Melody ihangane, turi n'abafana ba Pirate, tubohoreze umuntu wacu afungurwe amere neza nyine az'imihanda yongera twike anagufane mani munagira imikoranire. Ntabwo twifuza kubona muri kuryana n'abafana ba Bruce Melody. Mumbwire uko mubyumva, ariko nge nanjye nuko mbyumva. So murakoze cyane, ndabakunda.